Ndivoje kwa ninga wa kwanga angu kwa kwa gani duratini njuri gani ronanje musubiza kuna gani la ningari. Naho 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 ye. Washington DC turabaye ikaze mu biganiro byacu by'uyu munsi kandi dekamaze mbashimire kubwitanga bw'ibitekerezo n'ibyifuzo mukomeje kwandika muri benshi. Uyu munsi rero tubafite umutumirwa ndi kumwe na Dr. Richard Kambanda, nongere mushimire kuko twabukiriye feedback nyinshi cyane, ibitekerezo byinshi nyuma y'ibiganiro twagize mu byumweru bibishize. Ni muri urwo rwego rero uyu munsi yongeye kuboneka kugira ngo tubaganirize kandi tuganire tujye inama ko iyo tuganira ngaha abenshi barashima bati hari icyo tuvanamo, hari ikidufasha mu mibereho yacu ya buri munsi, mu bitekerezo no kureba uko abanyarwanda bakwivana muri ubu butegetsi bubi bwa dictatorship buyobowe nyine n'akaga nk'uko tubivuga. Tudatinze reka duhe ikaze umutumirwa wacu ni Dr. Richard Kambanda. Ikaze musubiza abaditahuka. Murakoze bwana Salije, kuba mwanumiye ndabashimiye. Ndishimiye kuba turi hano muri iki kiganiro. Ndasuhuza bari muri studio, abo turi buganire nabo, abazatumva, abari kutumva sasa, bose ndabasuhuje kandi nezera ko turi bugire ikiganiro cyiza. Murakoze. Urakoze cyane Professor Charles Kambanda. Mu kiganiro twagiranye ubushize zimwe muri commentaire nabonye zishimishe kandi abanyarwanda bashimange bavuga bati uzashimire Professor, ni nkiri ya ngingo twaganiriye irebana nyine n'ikibazo cya Mozambique, uko nyine abene gihugu baharanira uburenganzira bwabo, abantu barabishimye rwose bavuga bati natwe abanyarwanda twikwiye kumva yuko ari mu nshingano zacu zo guharanira uburenganzira bwacu. Ahandi na none kuzini komante na chile nyishi chane ni kila chino cho kuhunga mateka, kuhunga amateka nuwe mera mateka yawe yari hunze we njine nabugo abanyarwanda vashi mnye mirabiso wa anuru kukoni chino jikomeche nabugo bati tukomba kwe mera mateka ya chukwe yawa meze kose
abara yacu ntituyahunga ahubwo tukare buryo twarepara ayo mateka. Izo zimwe muri commentaire numvise natangira ngushimira kuko nagiye kubara abantu babinyandikiraho cyane kuri WhatsApp, ubwo ndizera ko nawe kurundi ruhande wagiye wakira commentaire zitandukanye. Uyu munsi rero dufite izindi ngingo nyifuza ko tuganiraho, ariko wenda mbere ko twinjira kuri topic y'uyu munsi, wowe ku ruhande rwawe commentaire wakiriye wenda wumva wagerageza kugira icyo ubwira abantu kuri izo commentaire waba warakiriye? Ya hari abantu benshi banyandikiye babaza bati ati ariko wa mugani kambanda ko turi kumva bari kuvuga ngo ni ibihe bari kwica cyangwa byateye biva hehe, ibi byihe byaba biri bingahe, you know, kandi noneho igishimishije no ko nyuma y'ikiganiro cyacu numvise n'abayobozi benshi bo muri SADC bahaguse bavuga bakishyiriye ikibazo ni ikibazo kireba bene igihugu tugombe kwitondera. Nubu harimo abantu bakeya bavuye hanze bitewe na none nuko kari agace kari kari neglected kandi gafite ubukire bw'ubutaka. Hari abantu benshi abantu bamwe bavuye mu bihugu bari kurwanira ariko ni bakeya cyane ku buryo batatera ngo bafate agace ahantu hose bari bafashe. Noneho byamaze gusobanuka ko kiriya ni ikibazo cya bene gihugu ahanene, nubu harimo abantu bakeya baje bahasanga abantu benshi tizabo kubera ko kari agace na agace karimo abayisilamu, ariko none ukatafite amashuri ku buryo abayisilamu benshi beyaranjaga bakagenda kwiga mu bihugu byo hanze nka za Misiri za hehe bigayo, kandi noneho bagahura n'inshuti zabo bamwe kandi bimwe mu bihugu bagiyemo n'ibihugu biri radiko babaye radicalized, noneho kubera ko leta yabo yari nyine yabarese ku bwabo bakaba badafite icyo bafite hariya muri kariya karere kabo, noneho bakagenda bashingi bamagara cyangwa ba receiving abakira inshuti zabo nuko bagiye aba radicalized ya benshi. So ariko ibintu byinshi ngira ngo twavuze muri kigiye kiganiro noneho byamaze gusobanuka, abantu benshi bamaze gusobanukira ngira ngo na biriya bya SADC Elias Summit bavuze urabyumva ko ari ikintu bashiraho ingufu nyinshi bavuga bati kiriya kibazo ahanene ni ikibazo cya bene gihugu kigombye gukemurwa mu buryo wa politiki apana mu buryo bw'intambara gusa uko abantu babivuga. So iyo ni comments nyinshi abantu bagiye banyandikira bavuga ati barushijeho gusobanukirwa ikibazo hariya na ibintu nibinshi tuzajya tubigarukaho wenda mu kiganiro. Murakoze. Urakoze cyane Dr. Kambanda. Ikindi wenda nakongeraho ni cy'abana b'abanyarwanda bakomeje gupfa ku bwinshi. Ikiganiro twagize nacyo wabonye ko imirambo ikomeje kugaragara, amafoto y'abantu ku mbuga nkoranyambaga, hari nk'uyu musore Kaneza urimo kuvugwa cyane, wari ukunzwe wenda cyane n'abantu batandukanye barimo kuvuga bati izi mpfu zirarambiranye, abana b'abanyarwanda barimo kumenera amaraso Mozambique. Ya kandi kibabaje nuko wa mugani biri abavuga kumena umureti no urwego ngo iyo maze kugera hejuru ku nzu ntabo bogikeneye urwego gombye kuruvanaho, noneho inzu ikanasa neza kubera ko urwego rutezo umwanda gukoresha kagama akoresha abana b'urwana nk'urwego kugera hejuru, noneho amaze kugerayo urwego abaruvana nacyo mpamvu we ndakeka ko muri deals yakoze n'abari abantu bamujyanyeyo harimo n'amafaranga ye bahabwa ku murambo. Buri abantu bamwe ntababizi ko no muri bya peacekeeping hari amafaranga bagenera buri muntu uri ku rugamba ku munsi, n'ibintu arya ibintu byose byo kumutunga amazi nayo ubona inyange nibo bafite isoko rikomeye ibintu bya Kagame bakabijyana bagabuye, ariko nanone hari amafaranga Kagame abona ku buri murambo barawubarira amafaranga yawo, ariko amafaranga ntabwo wajya agera kuri famiye ibitakaziye. Amafaranga ntabwo agera kuri famiye ugasanga kandi bariya ni abana batoya ni abasore bamwe bakirongora ugasanga no umugore we cyangwa umugabo we nta kintu abonye, abantu bakabaho mu buzima buteye ubwoba.
bitewe n'iki nuko mugiye bagenda nta kintu kizwi nindo giye munezie terms you know nta nakigega bashizeho cyo gufasha abo bantu kubera ko ari business yo muntu kugiti cyeno ko bigenda ariko nyine birababaje kuba Kagame we abanyarwanda babonamo utuntu ashobora gukoresha kandi abe babyara buri munsi cyangwa ya nibyo niko amakuru amakuru hano mfite nuko bavuga bati bararashwe cyane muri ibi byumweru bishize kandi bagerageza kubisha mu Rwanda n'izi nkuru tuba tubona n'aba ba posting amafoto ku mbuga nkoranyambaga n'abantu bavuga bati no ntabwo dushaka guceceka reka tugerageze gutanga ubutumwa nyine bwa support y'abantu babitabye Imana ariko ku rundi ruhande Kagame ntacyo bimubwiye n'aba basirikare bakuru bayoboye izi ngabo hariya muri Mozambique. Oya njewe hariyo mudamu wanyandikiye recently ambwira ko babazaniye umurambo bakanababuza kuwureba babahaye igihe kitagera ku masaha abiri kuva ku munsi bageze umurambo i Kanombe kuvana ku kibuga cy'indege kugenda kuwushingura ntawe byageze mu masaha abiri. You know abantu umuntu agize akaba barafushije umuntu we ntabazi uko byagiye umuzani yo murambo nabyo ntabo muhaye na time yo ko reconciling ane ibibazo ibintu byose bivamo frustration is a frustration is kana abamo nabantu kwiyahura abantu baze yahura abantu bazaturisa amabombe mu bihe biri nyembere n'indi baramusebabi you know abaza bafitiye ubushobozi abantu is a frustration is niwo ziva igihugu kikaba umuyonga. So njewo mudamu yaranyandikiye ambwire iki kibazo ati banyazani umurambo w'umkwe wanjye mu minota eminota amasaha abiri gusa eminota ijana na makumi abiri gute umuntu akaba bagiye kumushingura batanakwemereye kumureba birashoboka ko yoba nayo bari bamukiye umutwe sinzi ntawamenya ubwo byari byagiye. So yeka weka ga maybe bintu ntawa bireba ntawo azi impact is psychological impact yebi bintu byose ku bantu bafushije babo mu ntambara batanazi we areba abana be abana be bararyohewe barabyara asigaye foto za nomuzo kuri we buri munsi ariko ababandi bo bagapfa mu ntambara ze bizahuye n'igihugu biri muri business ye birababaje cyane. Urakoze cyane Professor Charles Kambanda iyo zari commentaire nyine z'ibyo twaganiriye mu kiganiro gishize. Reka rero twinjire mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Imwe mu ngingo irimo kuvugwa cyane ni iyirukanwa ry'umunyamategeko w'umubirigi Maitre Vincent Ruruke w'umubirigi ni avoka wa Paul Rusesabagina wirukanwe ku gatandatu mu gihugu cy'u Rwanda aregwa kuba ngo yararenze ku mategeko yo gukora umwuga wo kunganira cyangwa umwuga w'ubwavoka atabifitiye ububasha cyangwa uburenganzira. Iyi nkuru ikomeje kuvugwa cyane no muri uyu munsi hari conference de presse yabaye Bruxelles mu Bubiligi wenda nzayigaruka mu kindi kiganiro gitaha aho nyine uyu munyamategeko yongeye gushimangira yuko uburenganzira bwe bwahonyowe ko yirukanwe mu Rwanda mu buryo bunyuranyije n'amategeko ahasaba igihugu cy'u Bubiligi kugira icyo gikora. Aha niho twibaza tuti Professor Kambanda kwirukana Maitre Vincent mu Rwanda nukongera gushimangira amabi ya Kagame arimo gukora mu rubanza rwa Paul Rusesabagina. Nk'umunyamategeko ubikurikirana iyirukanwa ry'uyu munyamategeko Maitre Vincent mu Rwanda rivuze iki mu rwego wenda mpuzamahanga ariko tunaribirebe mu rwego rw'ubutabera nk'uko iyi dosiye ya Paul Rusesabagina ukomeje kuyikurikira Professor Charles Kambanda? Biriye bintu bikugaragariza ikibazo kiri fundamental Rwanda rufite kuyoborwa n'umusazi. Uyo musazi noneho akanaba n'abakamugiriye inama bakaba batakiriwo cyangwa yarabishye akaba adafite abantu bashobora no kumugira inama ati hano wambaye ubusa ugiye kugaragara. Bwana sari jebiri ebinu olio mumuavuka yakoze nebinu omunuiza amategeko ozi practice ya amategeko neza
yagombaga kuba yarabibonye na mbere yuko uriyo mugabo ajyayo. Leka nguye mpamvu bari kubibo kuba barabibonye. Umuntu wise amategeko hari part ya amategeko twigishe yitwa lawyering cyangwa litigation strategy. Litigation strategy ukora gute? Lawyering twiga akenshi twigisha muri professional ethics. Hari ahantu ogira ushobora kugira ugasanga urubanza ugombye kuruvana mu rukiko kubera ko nta butabera buri mu rukiko, ugahitamu strategy bereye yo kurujyana hanze y'urukiko kandi bikagira impact ikomeye kurusha n'urukiko. Ibi bintu byatangijwe no kutiga filosofi y'amategeko, ni ikibazo gikomeye cyane. Ntabwo ubizi, ntabwo babizi bari abagabo ibintu bavuga, ntabwo bamenye umutego. Urabona Gandhi yari umwavoka yakoze umwuga hariya muri South Africa, niwe yakuye area philosophy ya Santiago uburyo bwo kurwanya sekibi omwijima wowe ukoresheje urumuri, icyo yise Santiago urumuri, kugira ngo mugaragaze, kugira ngo muteze urubwa, kugira ngo n'ubu afite ngufu nyinshi wowe ukabota nashoboye kumuhanga kujya kumurwanya umutinya ati yakumenagura, ariko wowe umufungu ufungure urugi kubera urumuri ku buryo abantu bose bamubona uko yambaye ubusa awo ari hose, akaba nk'umuntu uri muri dushi uri gukaraba yambaye ubusa abantu bose bamureba kuri TV. Huyo ni Gandhi new strategy yakoresheje, kandi ni strategy ikora cyane muri situations zimeze nka kuriya. Reka abantu bumva icyo kiganiro tugende gahoro tungurane ibitekerezo muri kuri etape para etape. Ruriyo rubanza Kagame yarujyanye mu Bubiligi arega Rusesabagina terorisme, ibi byaha byose amuriga mu Rwanda. Bari abavoka babiburanye mu Bubiligi bagatsinda Kagame, akanabizana hano muri Amerika bakabiburana nabyo Rusesabagina akamutsinda Kagame. Nibo Kagame yahisemo ubugizi bwa nabi bwe akoresheje amaheri yose akamutsimbu akamukidnappinga. None wo amaze kumukidnappinga, of course yagiye yajyanye mu Rwanda rwa rubanza yamureze hano. Bigenda gute? Iyo urubanza furane rwatangiriye mu gihugu X rukaba rugiye mu gihugu Z, mu gihugu kimwe rujya mu kindi, justice irasaba ko babantu baburaniye uriya muntu muri kiriya gihugu, igihugu kijyanye ruriyo rubanza mu gihugu cyacyo rugombye kuborohereza kugenda ngo bakurikire urubanza ruriyo mugabo baburanye n'ubundi bava hano bari baruburanye muri iki gihugu, kugira ngo butabera bukorwe. Niwo haturuka eriya concept ya pro hac vice. Pro hac vice ni ukuvuga ngo umwavoka ava mu gihugu kimwe cyangwa muri state emwe akurikiye umukiriya we, kugira ngo umukiriya we aho agiye kuburana rwa rubanza asanzwe amuburanya mu gihugu kindi umukiriya we abone ubutabera, kubera ko najya mu gihugu kindi cyashye kitazi dosiye ye, umwavoka wa kiriya gihugu ntabashobora kumuburanira neza kireka akoranye n'uyo mugabo n'uyo mwavoka wa wundi wari usanzwe aburana ruriya rukiko.
nicho nicho mulati mukiratini kitwa prohak vice no kuvuga ngo oyo mwavuka yemerwa kugenda ukurikira rubanza gusa muri kija gihugu ubu sasa niwo mucho hagati y'ibihugu ubwo se byatangiriye muri system ya common law ni practice yatangiye as common law ariko ubu sasa no mucho mu bihugu hafi ya byose bigenda ku mategeko nabyo nabwiraga ejo bundi abantu ati ubu sasa iki kintu sasa iyo practice itwa pro hack vision yahinduse umucyo mpuzamahanga itegeko ryo mucyo mpuzamahanga icyo twita customary law international customary law kubera ko international customary law obundi bivuze okuntu ebugu bisanzwe bikora icyo kintu cyangwa reaction y'ibihugu esanzwe ku kibazo runaka cyangwa uko ibibazo bisanzwe bigenza ikibazo runaka bigahinduka standard none wete kintu gihinduka umucyo icyo twita international customary law emikorere y'ibihugu ku kibazo yo bihuye n'ikibazo kimeze gutyo so hano muri iyo case ya yemanza ziva mu gihugu kimwe zijya mu kindi umucyo w'ibihugu nuko igihugu kijyanye urubanza iwacyo urubanza baragiye mu gihugu kindi rugombye icyo gihugu kigombye kwemerera abavoka basanzwe babona nta kiriya kibazo kugira ngo uyo muntu uburana abone ubutabera noneho umugizi wa nabi yakidnapinze omukiriya w'uriya mwavoka omukiriya cyangwa omukiriya navoka we bombi ntabo beteze ubutabera ku mugizi wa nabi kubera ka umuntu wa kidnapping zondi watimutse rusese sabajana yatimutswe umuntu wa mutimutse ntabo ashobora kumuha ubutabera none muri iyo situasiyo omwavuka oze litigation strategies abigenza gute omwavuka oze litigation strategy muri icyo gihe igitabo asoma cyangwa ahantu agana ni kuri Santiago uravuga ati oyo muntu iki gihugu nta butabera mu kiyabwanjye agiye kubona mu nabagizi banabi none wo mbigenze gute kugira ngo muteze mbateze urubwa mu mahanga mu bihugu icyo nicyo bosigaranye gusa urubanza kurujyana muri public opinion kuwego rw'ibihugu none wo bihugu bimurebe neza uko yambaye ubusa umuntu wese ukifite icyo yibaza kuri uriya muntu nka Kagame muri situation ya Kagame bamurebe neza omucyani yorumuri kandi we ari mu mwijima iyo niyo Santiago ya yo mugabo witwa Mahatma Gandhi uriyo mugabo yarasabye basabye iyo dosiye yizi neza basabye ko bajya kuburanira Rusesabagina officially uburyo bwo kumuteza urwa bari babizi ko atazabemerera ariko bamuteza urwa nanone byari ngombwa kugira ngo babisabe abivime kubera ko Kagame yatangiye kuvuga ngo uyu mugabo azabona ubutabera ngo fair trial ntabwo ushobora kuvuga fair trial ubujije abavuka basanze baburana uru rubanza rwe kugenda gukorana n'abavuka bo mu Rwanda kugira ngo umukiriya wabo abone ubutabera so ariko Dr. Kambanda nana kwibutsa ko yanongeye ko ibiganza bye bijejeta maraso aya n'amagambo Kagame yivugiye yes none wo omugabo amaze kumenya ko mwanze ko aburani umwavuka we ubutabera ntabo azabona muri kumuvuga muri kugurutsha urubanza deja sasa mwavuga gute ko hari ubuta ko fair trial yabaye mu rubanza none wo mugabo akavuga ati okay mwanze ko njya kureba umukiriya wanje urubanza twamaze kurushira kubera ko urubanza bari abavuka barangije kuruburana
urubanza rwose sabanya rwarakiwe rwakiwe gute rwakiwe abavoka barusabagina strategie yabo yari kujyana ruri urubanza baruvane Kigali barujyane ku rwego mpuzamahanga babigezeho deja guti gute sa argument nemwe oshobora no kureba ibinyamakuru mpuzamahanga cyangwa amaraporo ya human rights na ripoti nemwe eshigikiye ziya argument za Kagame ngo uriyo mugabo n'umuteroristi aho bose bayise bahanga Kagame amaso nka umuntu wa kidnappinze bisabagina yabaye omunyabyaha ku rwego mpuzamahanga bari abavuka barabizi ko bifite ikiguzi kuri Kagame n'abantu bakorana cyane cyane igihe Kagame azabavuyeho ibi byose ni ibyaha mpuzamahanga bari abantu bazaba bafatirwa kuburanishwa uyu mugabo yagiye kongeramo umunyu mu gisebe so umugabo yari yagiye ntabwo yari yagiye mu Rwanda kuburanira Rusesabagina no yari yagiye kwigaragambya kugira ngo urubanza rwa Rusesabagina kugira ngo yongere umunyu mu gisebe umunyagitugu agaragare kurushawo ku rwego mpuzamahanga kuri uyo mugabo yabonye byose yashakaga aho none wukibaza ati se bari yabashwa uwumva ariko buriya iyo kinyo umuntu agatakaza umurongo cyane cyane abanyamakuru abanyamategeko hari ikintu ukuntu utega umuntu uruhande mu burana ukarutega umutego bakarugwamo ogaseka obabona bagwamo nabonye umuntu wita ngo ni umunyamategeko mu Rwanda avuga ngo uriyo mugabo ngo bamuhaye viza yo gusura abantu mu Rwanda ngo ntabamuhaye viza yo kugenda gukora umwuga ngo ntanabo yasabye ngo ntabo yahawe uburenganzira bwo kuburanira Rusesabagina ngo yagiye mu rukiko yambaye imyenda y'abavoka ngo akekerana n'umwavoka wa Rusesabagina ngo therefore yari yagiye mu Rwanda gukora umwuga atemerewe stupid uriya ni umwambaro we wo mu Bubiligi gusa nuko osa ni umwambaro w'abavoka mu Rwanda ntabwo yambaye umwambaro w'abavoka mu Rwanda uriya ntabwo ari umwambaro w'abavoka mu Rwanda ni umwambaro we w'umwavoka mu Bubiligi afite uburenganzira bwo kuwambara ahantu hose ashakiye Eriya ni open court yagiye mu open court urukiko rufunguye yarungiyemo ngo ni muntu wese kuba yicaye hafi yo mwavuka nawe bivuze ngo yari ari practicing amategeko you know ariko abantu babasoka mu gati ariko wakabyara kandi bafite n'ubwanwa bafite n'amakoti bambaye amakoti yerekana n'ubuswa nyine bwa Rwanda immigration kuko gatara ya registre wo muri immigration Rwanda umuyobozi wa immigration aravuga ngo yinjiye mu Rwanda kuri visa ya tourisme ntabwo yaje kuri working visa yaje gusura abantu none wo yaje gusura abantu gusura Rusesabagina ntabwo birimo gusura abantu yaje kumusura nyine kandi nawe banze kumureba banze kwamusura yari yaje kumusura nyine mwamwangi ariko hano mwari mwamuhaye uburenganzira bwo gusura abantu Rusesabagina ni umuntu ugomba gusurwa you know so yari yaje gusura Rusesabagina nyine so webaza bariya abantu bafite think tank namari abantu mubona ngo biza amategeko hariya abenshi n'abapanga barakubita gute bakumaze imyaka bakora uwo mwuga ariko nta experience bafite kubera ko nta science bize cyangwa se na science bakoreramo ni ibintu byo gupanga bakabaho bakavuga gikotanyi bikarangira ariko mu byukuri uriyo mugabo nta hamwe yanakoze uwo mwuga wiyambariye umwambaro we nk'ubu sasa hivi ndiwe nemva mu gipari na makanzu yanjye naje nayo n'amasapurari manene y'abapere buranda yafite ubu se nambaye ikanzu yanjye n'isapure yanjye kiriya kinene cy'abapere bura nkajya mu kereziya mbangiye gusoma misa
Tuwanga jamu kineza ngagala hafi na padiri bivuze kwa ndiyo mpadiri njie kusoma misa. Ariko ubwo biterwa n'amategeko ya Kiliziya Gatolika ntabwo nyazi bashobora kukubwira bati cyatambanda wavuye wataye vocation ujya kurongora wica amategeko oya bari abasoma tabahondito nokubaka bamutsimbukanye kandi yashakaga kuba mutsimbukana kugira ngo ahinduke amakuru ku isi hose kugira ngo birya bya Santiago area strategy bari kuyibona mbere yo kuba namuwa visa bagoma kumenya ko uri umugabo yaje kwigaragambya birya ni bitwa emyigaragambyo mu bihugu byaku byateye mbere yagiye kwigaragambya mu rukiko rufunguye kandi yari azi neza ibyo bazakora. He anticipated them. Ubundi iyo twigisha abana amategeko turabigisha ngo njyewe nkunze kubabwira ati utazebeshe gukora agyuma yari yo yose kuri kesi yawe utarabanza kumenya argument yori ya muntu agombye gukora ku ruhande rwe. Nta muntu obura n'urubanza ku ruhande rumwe, ugombye kuba ufite argument zose zo ruhande ruri yarashobora kuvuga. Ube bigenda gute, ubikora gute? Urareba issue, ikibazo bari kuburana muri kuburana ukibaza ati se iyo issue imeze gutya, ifite ibibazo bimeze gute muri schools of thought zitandukanye, kubera buri issue cyangwa buri tegeko rifite philosophy yaryo, kandi muri iyo philosophy hari class, hari schools of thought zifite ibisubizo bitandukanye cyangwa biyuzuzanya ku kibazo runaka cy'amategeko. Ugombye kubaza ati se niba noneho iyo issue ni ya ni ibintu birebana na nacho natural theory, ese muri theory ya sociological kandi niyo bazakoresha bo bazakoreye argument, noneho uka framinga argument yawe esenjiye kuri philosophical foundations za sociological school, ukibaza ukavuga ati ariko nanone nibajya muri iyo theory ya sociological school bafite iyo argument nziza bashobora gukora, kandi nanone ikabajyana kuri Marxist theory iyo nayo ukayanticipatinga, ku buryo sasa hivi utangira gukora argument zawe umaze kumenya argument zose ruri yo ruhande rushobora gutanga. Icyo twita anticipation, kumenya icyo ndi agiye kuvuga. Ibyo turabigisha mu mwuga w'amategeko, ariko mu Rwanda barakubagana gusa ntabwo biga n'amategeko genda urebe ibibiga cyangwa genda urebe ishyano ry'ibyemezo by'urukiko rw'ikirenga rwo mu Rwanda. Ejo bundi nabonye aba urukiko rwo muri Kenya ruvuga ngo ibintu bigisha mu Rwanda nta quality bifite, ku buryo nta muntu wiza mu Rwanda ushobora gukora amategeko muri Kenya. Ibintu biga biri ni substandard cyane, nanjye nemeranya nabo. Bona rebe ibintu bigisha amategeko ukanarebe ibintu bakora, you just know ko karite. Sasa abantu bahaye uriyo muzungu visa bagombaga kuba bazi neza ba anticipatinze icyo umuzungu agiye gukora hariya. Se umuntu mwangiye kugera ku difando umuntu, ariko Dr. Kambanda nyemerera wenda ubuhagarikiye ngo gato kugira ngo tuzane mu rundi rugero rufatika ngaha. Ntabwo ari ubwa mbere yaragiye mu Rwanda, ibibaye kuri iyi nsuro bitandukanye n'uko yitwaye ubwo yajyagayo bwa mbere. Kuri uyu wa gatanu yakoze conference de presse na bagenzi be ya ekipe y'abavoka muri Hotel Rwanda Foundation, nabikurikiye narabyumvise. Yari muri Hotel de Mille Collines aho Rusesabagina yakirije abantu barenga 200,000. Yashimangiye ko umukiriya we yaje kureba mu gihugu azira igikorwa cy'ubutwari yakoze, ndetse azira nuko nyine ari umwopoza w'ubutegetsi buri Kigali. Ibyo byose yabivugiraga kuri Hotel de Mille Collines. Ikindi gikorwa yarateganyije gukora ni ukuganira n'itangazamakuru. Itangazamakuru nyarwanda ryarakumiriwe, ryirukanwa kuri Hotel de Mille Collines ribuza kuganira nawe. Ndabona iyo nayo ni indi violation, kuko kuganira n'abanyamakuru mu Rwanda ntibisaba yuko wagombye kuba ufite autorisation. Wanasanga muri chambre yanjye cyangwa muri room tukaba twanaganira.
ibyo nabyo byabere kuri Hotel de Mille Collines birukana abanyamakuru bari bagiye kumureba ngo baganire. Kuwa gatandatu ko yataye muri yombi twarabikurikiye twe timo turabiganira, ariko nagira ngo aho hantu uwenda ubyo cyo watubwira uti kubera iki imbere ajye mu Rwanda atari ko byagenze bibaye kuri inshuro ya kabiri asubiye mu Rwanda. Yes, urabona urubanza rw'abagina rugeze kuri level kurego mpuzamahanga, rumaze kuzamwa kurego mpuzamahanga bamaze kurucya. Kiriya gihe yabemberezaga akavuga ati reka ngende mbakubite urumuri rutoya mu byaha byabo barimo, isi ebabone mu rumuri rwanjye mbashyiriyeho ndi guretinze. Ibi byamuhaye nanone ubushobozi bwo gusubirayo agashyiramo umunyu mu gisebe mu gihe urubanza rugeze kuri level nziza cyane ku rwego mpuzamahanga. Nabyo mubwira ati uriya mugabo ni strategist mu kuburana as litigation strategy. Nabyo nini ibi bintu nabariye by'uriya mugabo, iyo ni Santiago ya Gandhi yarabwiye mutangire gahoro, rutangire gahoro, tutangire gahoro, tuzanagiraho twambara ubusa. Ku buryo bari abantu imbunda zabo zose abongereza yavugaga abongereza, ku buryo abongereza tutashoboye kuwanya kuvanaho imbunda zose bafite, bazata imbunda zabo bawunge kana nibuye tubakubise urese kubateza urubwa. Mu guteza urubwa muri Santiago ni progressive, ogenda gahoro gahoro uzamuka ariko ntabwo usubire nyuma. Buri gihe ozana ikintu ku rwego ruri hejuru kurushaho kugira ngo kubera ubu uri gushaka gukubita urumuri muri darkness, mu mwijima. Umuntu uri mu mwijima nka Kagame umushyiraho urumuri, we ari mu mwijima abantu bakamubona neza uko ari mu mwijima we n'ibintu akora kandi atazi ko bari kumureba. So iyo ni Santiago bari abagabo bagombaga kuba bazi neza icyo ari bukore gikurikiraho kubera iyo ni philosophe ezwi neza. Ariko ibi byose kugira ngo ubimenye ko iyo ariyo strategy y'umugabo yuriya mugabo, bisaba abantu biga, bisaba abantu basoma, bisaba abantu bakora analyse, bisaba abantu bari sober, bisaba abantu badafite ikibazo kereme ry'uburezi. Sasa umuntu udafite think tank ntawe bitangaza kuba baguye mutego, bakoze neza ibyo uriyo mugabo yashakaga kandi ibyo bavuga ntawe bihuriye n'ibyo mugabo yakoze. Abantu mu bihugu byateye imbere cyangwa byabose demokarasi bahita barushaho kumenya iriye ngoma uko emeze. Se ngo umugabo yagiye ngo yakoze ngo bamwirukanye kubera ko yakoze yagiye gukora umugabo w'amategeko atabifitiye uburenganzira, yakoze uwuhe? Mwamwangiye yarabisabye uburenganzira bw'umukiriya, mwarabimwimye kandi bizwi ku isi. Iriya principle ya pro hac vice ezwi neza ku isi cyane. Of course imanza zikunze kumera kugenda kurenga imipaka zikunze kuba za komesiyare za kurimino, nazo zariye zijya mu mpaka zikava mu gihugu kimwe cyangwa muri state imwe zigana muri muindi state. Iyo principe eri neza Area Bar Association, International Bar Association yanayikorezeho yakodifayinze iyo principe ku buryo sasa hivi ibihugu binshi iyo ubu ni uwo mucyo uri standard. Ariko nanone bigusaba kuba uri mwize neza amategeko muyazi, ariko urabibona ko mu Rwanda nyine bakora ibyakabushombe na kankwazi ntabwo wabagaya uranareba ibintu biga ukibaza ati ariko se n'ubundi kandi noneho bikarenzaho bakaba bakora muri sisitemu y'ubugizi bwa nabi. So ubugizi bwa nabi iyo buhuye n'ubuswa n'ireme ry'uburezi n'icyo cy'ireme ry'uburezi ibintu birabora byose bikahinduka umunuko, nibyo turi kubona mu Rwanda. Urakoze cyane Dr. Kambanda, unageze neza kuko buriya ari ikintu nahise mbona ntanatekereje
muri iyi minsi twanavugaga kuri iyi skandali yo kwirukana Maître Vincent mu Rwanda. Rwa rugero ruvuze ati uyu Maître Vincent icyo yakoze mu Rwanda ni ukwigaragambya. Ntangiye kubibona kuko nkurikije imyigaragambyo uko ikorwa, ukatubwira niyo iyo nzira nyine yo kwigaragambya ukurikije ukoresha imbaraga ufite kugira ngo ikibazo cyawe kimenyekane. Hari wanyandikiye umushyirahamwe ati Serge Kagame yashimutse Rusesabagina physically nawe amushimuta ubwonko. Urumva icyo kintu cyo kuvuga ngo yashimutse Rusesabagina physically, Rusesabagina nawe ashimuta Kagame ubwonko, ubwonko n'ubwenge. Iyi si aho hantu harakomeye cyane. Yes, yes, kandi wabibona sasa hivi urese bamwe bavuga ko Kagame yifitiye n'ikibazo cy'ubuzima ngo atapfa kugenda gutyo. Ibyo byo simbizi ntabwo nabihamye, ariko bishobora kuba biri agomba kuba hari n'impamvu. Ariko nanone kimwe mu mpamvu Kagame ikibazo cya Rusesabagina ni ikibazo gikomeye cyane muri diplomasi ye, kandi ikintu kiri interesting kuri Kagame byaziye byamukubise mu mpande zose bikamusanga yatakaje pozisiyo ye nka middleman wo muri Congo. Abanyamerika abazungu begerera muri Congo bakagenda bagakora ibyabo bakavayo badakeneye kunyura muri Kagame. Icyo ni cyambere. Cya kabiri byamukubise mu gihe regional bloc cyane cyane East African Community wo nayo yamuhindutse agahinduka akantu kameze gutyo. Icya gatatu uriya mugabo what's this name uriya bafashe mu bintu by'abana waryamanaga n'abakobwa kandi n'endege yajyagano ni Kigali yanakoreshaga rimwe na rimwe yakoreshaga indege ya Kagame ku buryo bajya bibaza ati niba na Kagame atari mu bantu bakoreshaga abana kubera ko bariya bane ni abagabo b'abazungu b'inshutize bamwe bafatiwe muri icyo kintu cyo gukoresha abana kandi bamwe bajyaga no ku ndege ye. Yagize iki kibazo cy'inshutize gufatirwa mu byaha biteye soni bigayitse cyane, noneho kubera nanone na politiki mbi afite mu gihugu n'akarere agahinduka umwanda ku bantu batekereza neza cyane cyane abazungu batinya ko kwekorera Kagame ni nka kwekorera umunuko, none bagatangira nabo kugenda bafata space yabo kugira ngo ejo bundi atazahanuka nabo bahanukane nawe. So muri iyo position yari muri position mbi diplomatically, kandi diplomatically nanone webuke ko yo orebye diplomatically Kagame n'abantu bari muri diplomasi ye urababona ko atari babantu ushobora kuvuga ngo bafite ukuntu wa mugani ngo gucyana ku maso. Diplomasi we niwe oyikorera, noneho amaze guhinduka umunuko bikengeramo n'ikibazo bavuga ati afite n'ikibazo cy'uburwayi nanone. So ikibazo cya Rusesabagina cyaje cyeyongera ku kibazo cye diplomatically, adafite n'ubushobozi bwo kukirwanya, amaboko ye arafunzwe, noneho akekuriye ikibazo gikomeye cyane muri diplomasi, cyane cyane ko Rusesabagina network ye ni network y'aba demokrati, kandi Kagame iyo network y'aba demokrati niyo yacungiragaho. So ikibazo Rusesabagina yamukubise hari kuwana nawe atazi uko bizarangira, bitazagutangaze Kagame bamushyiriyeho sanction, bitazagutangaza, kandi ibi bintu birashoboka, kandi bishoboka kuzaba vuba. So Kagame yeshize mu kibazo, wa mugani ngo umugabo arafunze ariko aramukubita byatari, nibyo Rusesabagina arafunze ariko ebifunze ari gukubita Kagame ntabwo yari kushobora kubimukubita ari hanze adafunzwe. Iyo adafata Rusesabagina ebifunze Rusesabagina ari kumukubita sasa hivi afunzwe, Rusesabagina ntabwo yashobora kubimukubita adafunzwe. Ni ikintu kimeze nka paradox ariko ni ukuri. So ndabyemeza, nanjye ndabyemera ko yamujyanye ubwongo wapi no ku Kagame aragenda gusa nk'igipapuro, hasigaye sanctions zishobora kuzaba, kandi nanone bikazira mu gihe kibi cyane
Kagame akeneye amafaranga menshi. Aya mafaranga kugira ngo ayabone uko ayakeneye, abo asaba ayo mafaranga ni nabo bafitanye ikibazo nawe, cyane cyane ikicyo cya Rusesabagina. Professor wenda urakomeza usobanure impamvu ikibazo cya Rusesabagina gishobora kuba imwe muri factor ituma Kagame abura amafaranga, ariko bo barimo barandika bati ni COVID irimo kubitera, niyo mpamvu inguzanyo zacu amadeni byose bikomeje gutumbagira babura ayo mafaranga, bakablaminga COVID-19 kuruta kureba muri aspect y'ubutabera nk'idosiye ya Rusesabagina nayo ko ari factor yatuma Kagame abura n'amafaranga. Erika, yo bakomeye kuba banabize muri basic research, tufite cyo twita yo ulikura experiment cyangwa ulikura observation cyangwa experiment muri research, hari kintu cyitwa control group na experimental group. No kuvuga ngo tulibaza ruti muri public policy, tulibaza ruti tushinje kuri iyo principe ya research, tulibaza ruti ebihugu biri muri mu karere kawe muri situation emwe byo bimeze gute. Urugero, amafaranga IMF eri guha ibihugu by'abaturanyi hariya menshi, kuki wowe utayabona bakaguha amafaranga mirongo cyangwa nabonye banamuhaye World Bank yamugurije miliyo 10 na zingahe z'amadolari? Umuntu utangiye kwegurisha miliyo 10 z'amadolari ku rwego rw'igihugu ngo kubera ko niza qualifya, asigaye akagenda kugurisha biriya ibipapuro bye mu bacuruzi bariya babajura nyine bagenzi be. So ntabari yego hari ikibazo cya COVID nanone, ariko amafaranga ikibazo cy'ubutunzi kinakomeye, Rusesabagina ashobora kuzaba ikibazo gikomeye cyane nuko ubutunzi none wo neba namusukawo za sanctions bizarushawo kuzamba mu butunzi, kubera ziriya baramusaba namukubisewo ziriya za Magnitsky sanctions nazo kuba amazina yofite amazina y'abantu muri leriya system ya sanctions eri ya International Bank of Settlement yo mu Swiss ni urabona International Bank of Settlement yemeze nko mutima no mutima cyangwa ni kidneys au mutima ringo amaraso ni impyiko ni impyiko yes impyiko niyo enyura mu amaraso abaka yayungurura eri ya bank ya International Bank of Settlement yombo Swiss niyo enyuramu niyo kidney muri mu butunzi muri ekonomizisi kuyesi amafaranga yose niwo anyura bakayongurura mu hariya. Noneho iyo bakubise Magnitsky zose za sanctions economic sanctions kubera Magnitsky nanone nayo ya ni ya nayo no ni economic economic part of it bingizamu igihugu esina y'igihugu n'esina ry'abantu babaye sanctioned bazingizamu muri ya system ku buryo buriya busanzwe ngo niba ni transaction eva mu Rwanda cyangwa ijya mu Rwanda mugombye gucunga kubera hari abantu cyangwa ni igihugu gifite sanctions tugombye kwitondera. Ni ukuvuga ngo amafaranga ajya mu Rwanda ntabwo aba cleared cyangwa ava mu Rwanda ntabwo aba cleared na machine, bisaba urundi rwego rwa clearance. Ugasanga transaction mwakora nimugoroba kuwa gatano mukazayibona icyo muri gitaha kuwa kane cyangwa kuwa gatano. Ayo time muri ya International Bank of Settlements
era henze cyane kuburyo no munoto umwe oshobora kuzana igihugu kuri stainless steel. None utekereza Rwanda wefite ibibazo byo butunzi bagiye kongeraho bashobora kongeraho ezo za sanctions kubera uriya iyo case cyane cyane uzabona uko bizabagendekera. So I agree ndemeranya nabo n'abantu bavuga ati dusaza bagina arakubita Kagame bifunsi kurusha nuko yari kuba amukubita iyo atamufunga. Urakome cyane Dr. Kambanda, ni akabazo kamwe ni twibazaga mu bindi bigano bishize, turabizi ko Florence Bagina yikuye muri iri kinamico ry'urubanza yari gusomerwa ejo muri tariki ya 20 niba nibuka urubanza rurimuwe barushyire mu kwezi kwa 9 tariki ya 20. Ahantu twibazaga ikibazo mu rwego rw'amategeko tuvuge ko twasomye ko Florence Bagina mukatiye Burundi cyangwa anyway bamukatiye Burundi nkuko bamusabye igihano cya Burundi bigenda bite? Ese uwo muntu yajira muri urwo rubanza kuri icyo gihano kandi rikwe mu rubanza, ese ukeka ko Rigo timu ye yagaruka mu rubanza kujurira ku gihano kandi yarivanye mu rubanza? Ni ikibazo twibazaga abantu batwandikira ariko tutari tuzi neza uko byanagenda kuko yivanye mu rubanza. Ese birashoboka ko yakigarura mu rubanza aje kujurira igihano azaba yasabiwe? Chatkambanda, yego aracyafite uburenganzira bwo kuza mu rukiko igihe cyari cyo cyose barukase cyangwa batarawukata kujurira akanajurira no mu bujurira ashobora kurugeramo amaze kujurira akavuga ati ntabundi ububigemo mwewe mukore byo mushaka nabo bagombye kurucya kandi bagombye kubahiriza uburenganzira bwe akanavayo akanarujyana mu rukiko rw'ikirenga. Kandi mbona kubera ugombye kwibaza ari okay hari ibintu bibiri nk'abavoka be sinzi strategy yabo kubera ko ntabondi muri kuri bench yabo. Njewe iyo mfite kese meze kuri yamba afite ibintu bibiri ndi kureba. One, uru rubanza se ajya uruganisha mu rubanza mu nkiko za Kagame ni zero, ntacyo tuteze mu nkiko za Kagame. Ese noneho tugende tujurire? Nanone tubaye time yo gutinza urubanza? Hano bashobora kuvuga ngo yes tugende tujurire duteze kubera urubanza ne urubanza ni imyigaragambyo. Urubanza they are defiant, you know, no n'imyigaragambyo no gushira leta hanze n'umwavuka ushobora kuvuga ati reka twigaragambye turujyana mu rundi rukiko n'urukiko nawo tuteze urubwa kubera twari turi mu rukiko rwo hasi reka tugiye mu rukiko rw'ubujurire narwo tuteze urubwa narwo rukate urubanza mu kinamico rya Kankwanzi na Rushombe maze ibihugu nabyo nawo kubera uri kuvugana n'abantu batera inkunga ubutabera mu Rwanda kushaka ko nabo besubiraho babima amafaranga kacho no kumuni tumaze imyaka tubaha amafaranga tubawa ayiki neba mugikora amakosa ameze gutyo. So umwavuka ashobora kuvuga ati reka tugiye tubateze urubwa no mu bantu babaha amafaranga barusheho kubima amafaranga ndetu sinwa na hali ya tuzabituzi ko batazamu ubutabera nanone turujyane mu cyukuru w'ikirenga no cyukuru w'ikirenga naro tuteze urubwa nabo isi erurebe n'abantu barwa amafaranga barume amafaranga. Iyo ni possibility imwe. Ariko hari yindi ya kabiri njewe nareba mu rubanza rwa Busaza Bagina nkibaza risk uko mugenda mujurira muba mubujije ibihugu gufata decision kubera nta gihugu kiri democratic cyafata decision ekarise ku Rwanda ku rukiko rukiri ku rubanza rukiri mu nkiko. Ibihugu bigomba kuba bitegereje ati reka tutegereze bafate cyemezo none wowe dufate twebwe imihanda ya politiki tubasunike politically kubera tumaze kubona tubatuluvuga neza ati urubanza rwarangiye twararubonye ikinamico ryanyu twararibonye nta butabera yabonye murekure uyo muntu cyangwa nta mafaranga tuzaba cyangwa murekure uyo muntu cyangwa se tubashireho za sanction
So eyo nayo ni branch ya kabiri no ruhande rundi umunashobora kubireberamo njewe noneho ngurikije kuno Kagame aho Kagame ageze muri diplomasi aho kugenda kumuteza urubwa mu nkiko enyiko zose guziteza urubwa na itamu kutajulira noneho tukajya muri politiki tukasaba ibihugu kubafata ibyemezo nta kindi kubera umwanya mumara mujulira muba muri kubuza ibihugu gufata ibyemezo bya politiki kubera ibihugu biri democratic ntabwo byabyorohera gufata ibyemezo bya politiki ku rubanza ruri mu kindi gihugu mu nkiko z'ikindi gihugu. So njewe nk'umwavoka if I were kuri iyo timu ya Rusabagina nari kubireka bikarangiriraho nta kujurira noneho tukajya mu rukiko rw'isi urukiko rwa politiki urukiko rwa diplomasi kubera ko sasa hari signs nyinshi cyane ko Kagame yatsinzwe kuwe rwa diplomasi yarakubiswe. So kandi abantu bose baramuzi sasa hivi Kagame si ngombwa kugenda kubanza kunyura mu nkiko zose ziteza urubwa zose zatewe urubwa zose ni ibintu bimeze gutyo bose barahamutse bategereje gusa agafuni cyangwa balareba niba bari burambe n'undi munsi. So njewe nobu afite uburenganzira bwo kujurira njewe nk'umwavoka ntabwo najurira nyuma y'icyo cyemezo nabireka noneho tukajya mu rukiko rw'amahanga. Urakoze cyane Dr. Kambanda kandi biranumvikana reka dutegereze mu kwezi kwa cyenda nibwo wenda twagira n'ibyo twazabiganiraho tumaze kureba uko nyine ekipe y'abavoka izabisobanura cyangwa icyemezo izafata ariko icyo kibazo ni ikibazo nyine twibazaga kandi ndakeka ko uko gisobanuye turabyumvise mu bisobanuro byawe byiza duhaye. Hari indi ngingo ngira ngo wenda tuganireho irimo kuvugwa cyane n'abantu babandika iki kibazo cy'abanyarwanda biyahura wenda nk'umuntu ukurikira birimo kubera mu Rwanda wowe ugifata uti ese koko twaba tuvuga ko abanyarwanda baba biyahura bitewe n'imibereho mibi ese byabiri iterwa nuko ari depression cyangwa abanyarwanda barimo kwiyanga ese ku butegetsi budatanga inama yakurikizwa kugira ngo banakumire wa mugani izimpfu abanyarwanda wenda baba bahitamo mu kwiyahura bitewe n'ubuzima bubi. Haravugwa byinshi mu Rwanda ariko ikibabaje nuko nta n'ubushakashatsi wenda umuntu yanagenderaho ariko burya iyo tubona bavuga ngo ribe iravuga ibi nibi nibi gatanga imibare icyo gihe ibyo abanyarwanda bagerageza kugenderaho hari uwanyandikiye anambwira ati ibi bintu mugomba kugira icyo mubivugaho niba umuvugizi wa ribe Dr. Murangira Thierry dukunda kubona ari ukoreshwa nyine mu itekinika ngo yavuze yuko ngo mu ngengo y'imari ya 2019-2020 umubare w'abantu ngo biyahuye mu Rwanda wari kuri 191 mu gihe muri 2020-2021 ngo ugeze kuri 185 avuga yuko ngo mu iperereza bakoze ngo 47% cyangwa 47% ngo yabiyahuye ngo ntabwo bigeze bamenya ngo impamvu biyahuye iyo ngo 47% ntabwo bamenye impamvu biyambuye ubuzima avuga yuko ngo 28% ngo bazizi ngo makimbirane mu muryango ngo avuga yuko ngo hari abafite uburwayi bwo mu mutwe ugera ku 8% avuga yuko ngo hari abihebye ngo bageze kuri 4% abandi ngo bafite amakimbirane y'ubutaka ngo ni 3% ngo ababitewe n'indwara ngo zidakira nabo ni 3%. Iyi ni imibare yari bitanga ariko navuga ko tanagenderaho nyine nkaho twavuga ko ari icyegeranyo cyakozwe mu gihugu cyose cyangwa kigaragaze inkomoko y'ubu kwiyahura nyine kurimo kuvugwa n'abanyarwanda batandukanye. Chaska Mbanda, ibi bintu urimo urabikurikira ariko ndakeka ko ufite wenda view itandukanye nibyo ribivuga wowe urare bwasanga inkomoko y'abantu biyahura turimo kuganira mu magingo ya inkomoko yaba ari iyihe. Izo statistics n'ikibazo n'ikintu cyitwa kwiyahura tugombye kubyitondera cyane. FPR yubaswe mu buryo ku nkingi zose yubakiwemo ni inkingi z'ubugizi bwa nabi. Njyewe nkunze kureba
Kagame yubase kilia chienuche kunchinji zijera kuri zibiri zamine shatu changwa na kuita ya inyinji njilango birumvi kana kushawo inyinji ya mbele ne genocide na vyo vimama nyanga menshi kani ya genocide nanone ikaba esinji ye kubinyoma ebinyoma na genocide mbifatangi inyinji ye mwe inyinji ya kawiri ikini chaka mechuba chiewo ni terorisme chela buba kuva hejuru kugira hasi etera buba yo adateya abantu ububa ntabashobora kumara icyo mwero yo mvanya ubushobozi bwo gutera abantu ububa ntabo yamara icyo mwero kubera inkingi ikomeye ku butegetsi we inkingi ya gatatu ni ubukene gukenesha abantu Kagame obuyobozi bwe bushingi aramuse abantu baramuse babonye ubushobozi ekonomiki bahita bamuvanaho ibyo byo arabizi kandi aranabyevugira uzabaze abantu bamuri hafi arabizi ko izo nyana zembwa ziranyanga ariko nange zazikenesha ku buryo zifukama ngo nzigaburire sino zifenzara iyo ni nyigisha tu za Kagame so genocide evanze nanone nebinyoma cyangwa propaganda inyingi ya katatu ni terorisme inyingi ya kane ya kabiri ni terorisme ya gatatu ni ubukene gukenesha abantu gushyiraho environment y'ubukene ku buri muntu ku buryo sasa hivi buri muntu abe ahugiye mu ese nzaramuka ndagiki abantu mu Rwanda n'abantu bari batunze kera bose yabagaruziye kuri level yo gutekereza ibiryo gusa bakaba bari occupied na arya gusite nabona gute ibiryo ntabashaka ko abantu bava kuri iyo level sasa inyingi za Kagame zose wazita obugizi bwa nabi so ni obugizi bwa nabi bwa Kagame bwose buva hejuru bukagera hasi ku murenge kuri smallest unit ya society kandi ku buri level afite abantu bahagije babagize ba nabi noneho rero muri inkingi za Kagame zose z'obugizi bwa nabi nawo ubona iyi mirambo irasobanutse kandi bakakubwira ngo bari yahuye eske izo statistics zo z'abantu ngo beyahuye koko baba beyahuye cyangwa nyine kweyahura ni jambo rivuze ibintu bibiri bitandukanye muri system ya napana system kintu cya Kagame yubase kweyahura muri mu kintu cya Kagame yubase ntawo bivuze bya bindi tuzi suicide kuvana uwo mwanda bitwa kweyahura so umubare w'abantu bavanwa wo cyangwa umwanda uvanwa wo kuvana uwo mwanda iyo ni speech ya kera FPR gitangira s'il vous plaît vana uwo mwanda ni jambo ryakoreshejwe kuva FPR gitera kandi rivuze kwicya vana uwo mwanda ejo bwo ni kumvise n'umu depute abisubiramo byo kuvana uwo mwanda no mwanda ngo bazaje senateri yes yes kandi buriya uriyo mugabo umugabo ndamuzi ntabona ari muzi ko ashobora kuvuga amagambo ameze kuriya ntari muzi ko umuntu mwiza umuntu wayaze usi akabaruka abandi twarakoranye ntabona ari muzi w'ibintu bibi kweri yewe niba utari bavugaga abantu bisha abantu uriya manuye ntabo namwumvagamo mu bantu bisha abantu nana hamwe namwumvise kandi yakoraga nabi no muntu wagenaga gahoro no muntu uvuga yitonze ariko sinzi aho yavanye imvugo iriya ya FPR kabisa kandi nkurikize no kuntu yitonda no bongewe ntabwo twageze tuganira ku kibazo neba aga ya FPR cyangwa ayikunda
ariko nibuka group iye y'abantu benshi tize bose bagayaga FPL bayangaga bishoboka ko nawe ayanga ariko natangajwe cyane neri yemvugwa kandi afite no umugore we arakaze ariko ntaba ariho mugezi wa nabyo ariyo umugore we nawe no umuntu mwiza cyane yewe no umuntu ugwa neza yewe umugore we n'uyu mugabo Manuel nta kintu na kibi nageze mbumvaho nta mutima mubi afite umugore umeze nka kambanda arakubwira icyo atekereza ukamwanga cyangwa ukamukunda uriyo mugore namukundi yagicyo sasa naratunguwe cyane no na neriye mvugo ariko nanone ntabo byantangaze kubera ko muri system y'ubugizi bwa nawe cyangwa muri system muri mu buyobozi bwo munyagitugu buri muntu wese okora muri kirya gitugu agombye kugerageza kuwo mugizi wa nabi okoshebuza ari umugizi wa nabi kugira ngo arambe kugira ngo agire cyo abona muri iki kintu cya system cyo kubaho nibyabi nanone Kagame eriye nyingi ya mbere y'ubukene imwe mu nkingi navuze eshatu z'ubuyobozi bwa Kagame cyangwa z'itabwo rya Kagame yo amaze gufata kushya mwanya nkuriya aba ari gukubwira ngo ushaka gusubira yo orye ofenzara nawo kavuga cyoya none uba umugizi wa nabi cyangwa vuga uko nangiye mvuga so eriye mvugo y'ubugizi bwa nabi uriyo mugabo yakoresheje mvuga ete y'ubwoba kandi mu byo kuri Emmanuel nta kandi yaba umugizi wa nabi ari kuba mbivuze njewe kampana nange nako nemereye none se professor ukeka ko ari nka initiative yewe yabyuka ati birarambiranye kubona abantu biyahurira kuri izi nyubako zacu ni mushaka ubundi buryo mwajya muryo burozi mu nk'uburozi cyangwa muryame munsi y'amapine y'imodoka mupfe urundi rupfu ariko bitanditswe mu binyamakuru bitagiye kuri radio bitagiye muri media ko abantu biyahurira kuri izi towers mu Rwanda cyangwa izi nyubako bikaba byatanga isura mbi akumva fashio initiative ku giti cy'ati ni mu nk'uburozi cyangwa mu muryame munsi y'amapine y'imodoka bikamuzamo conscience wakabiteza ku giti cye nta yindi briefing erega abantu ukuntu dukozwe cyangwa ukuntu tumeze biri complex cyane umuntu ni machine mbi cyane ku ruhande rumwe dufite gutekereza nk'abantu tufite iyo uniqueness yo gutekereza no ubushobozi bwo gutekereza nk'abantu ariko hari wa mugani wa Pavlov namukunda cyane yavuze ati buriya abantu nubwo twebesha ngo tubatekereza ariko tumeze nk'izindi nyamaswa ibintu byose tubikora ibintu byinshi tubikora kubera ko n'abandi babikoze kubera ko nuko n'abandi babigenza kandi nugaruka nanone muri psychology nubwo dufite individual consciousness ariko tufite general consciousness nayo mpamvu atari biza ko ubuyobozi bumwe buvaho mu gihugu imyaka yose kubera ashobora kudindiza abantu bose bagahinduka nka ubuyobozi sasa mushuti wanjye Emmanuel ndamubaha cyane ni umugabo mwiza pe njewe nta ntwabanye imyaka ariko nta kintu na kibi namubonyeho nta bugizi bwa nabi muzi w'uriyo mugabo ariko nebajaho yakuye eriye mvugo kandi ni umuntu ushyira mu gaciro Manuel uyu mugabo ngira ngo yanakuriye Canada simbizi n'umugore we ngira ngo yavuye Canada ariko abantu yakuriye mvugo mbese kambanda iki kintu vuze kirakomeye none ugiye kumbwira ko urundi rugero twashyiramo fata nka Nduhungire hakiri state ministers yari muri mu karere k'ibiyaga bigari ukuntu yirirwa gatuka nkuru nziza atuka Museveni ariko mu gihe bamushyize ku gatebe yaragera ceceka ejo bundi bamwongeye kuba ambasaderi ubu kameme aritonze gato cyane ariko ubwo buhubutsi nanone wari urimo gukomozaho bushaka kuba bujyanye na system avuga ati ngomba kwiadapta nkagendera ku bugizi bwa nabi kugira ngo nkomeze mbare n'uyu mugati cyangwa
abanguriye abone ko ndi mu mirimo ndimo gukora nkuko babyifuza. Iya oiga ubuzima bwacu nabyo navuze biriya nanyuze muri philosophy sandukanye. Abantu tumeze nka kari ya kuko kitwa chameleon kari ya gahindura anini abantu benshi uruvu abantu bayindura uruvu bitewe na n'ubuyobozi kuburyo onasanga no umuntu waka ubundi yakabaye umuntu uzi kuba umuntu mwiza ariko ari gupiganwa ku bugizi bwa nabi buriya ibyo abantu bavuga ati biriya ngira ngo senze nabo bagiye mu bintu byagacyacya hari abantu benshi bavuga ati njyewe ntabo nishye twagiye ngono uko nonewo ngekero kiramanuka kikicyana runaka ngashikangira kikamanuka none wo ukamubaza ati icyo kero cyamanuka ga cyari kimeze nka ibuye cyari kimeze gute hatyo yati burugumwese niwe yatubwiye ngo kimanuke ngo so birashoboka ko bamwe muri bari abantu bishe abantu bari abantu beza ariko sistemu egaba yindwa abantu babi kumande zombi za FPL z'obugizi bwa nabi no kurwande rwabali abantu bitwa cyangwa bayisemo kwita enera hamwe ariko mu byokuri obugizi bwa nabi bushobora kuva muri system mushizeho mu gihugu bushobora kuva muri mu mucyo sosiyale cyane cyane ko uwe Kagame yubase iki kintu akizi reka nkubwire bwana bwana Salize leba amafaranga Kagame avana mu buyobozi ibintu akuramo ariko leba ukuntu ahemba abantu hariya akwirukana muri leta cyangwa muri iriya myanya ufite amadeni yose kandi yose wayafashe kuri Kagame arabanza akagufite ikimodoka ntabozi uwakiza nyine Kagame ubu no mungu we ni wo kwanze kuzana imodoka sasa akagikubita ukabofashe deni ku muhungu we akagukubita inzu nayo yigure ku deni nayo kayigura kubera ko ntabwo akwanga umwanya bagwaye enzu n'umwanya ugombye kubyemera cyarimwe ariko iyi enzu yiguze kuri Kagame nanone iki kimodo kachinwa kimira essence nka bya bindi bavugaga ngo ni igitega cyagitega bitega bavuga ngo byariya nini essence ari kugura oyigura kuri Kagame none wogasanga umunsi afate cyemezo ngara kwerukanye mu byo kuri ntaneja no ufite nta faranga ufite shobora kukubeshaho okwezi kwose none ugatangira kwibaza ataya madeni yose ndimo nakora iki kugira ngo nshimishe Kagame kugira ngo atapfa kunkuraho nuko abantu bakajya bakavuga amarorerwa ameze kuriya cyangwa bagakora amarorerwa nuko Kagame afatira abantu akenshi yarabize nuko abafata ikibazo of course ni SK ibi bintu bizaramba biri sustainable umunsi kaga azavaho aba bantu nabo bazabazwa ibintu bavuga cyangwa ibintu bakora dore ko bagombye kuba barabizi bo ubwabo bafashe umuntu nka uri professor wavuye Canada ngo yavuze ngo you know ibintu aba uri professor ende bajanye mu Rwanda kuburana professor hapana munyakazi hari undi bajanye mugesera leo abantu benshi muri Rwanda bari kuburana kuberanga amagambo bavuze mabi ariko none abantu bo muri FPL bakabavuga amagambo nabo mabi arenze nariya yabari abantu ese bo ntawo bazi ko nyuma ya Kagame amaze kuvanaho Kagame nabo inyigo zabaze hari kandi bashobora kuzabishyirwa mu nyigo nabo bakaburanishwa aya magambo bavuze you know so wibaza ibintu ariko bihuye neza na za nkingi navuze z'ubuyobozi bwa Kagame abantu baratanguranwa kugira nabi abandi abantu baratandu kandi Kagame we ibyo nibyashaka abashaka kubona hari tera ahantu hose nobo wayikora adakuwaye direct permission ngo gendo yikore akabimenya akumva ko bishobora gutuma abaturage batitira arabishyigikira mu mutima wa kavuga cyaha nuko nzabayobora kubera ko afite yankingiye ekomeye ya terrorism kuterrorizing abantu so abantu bose bavuga cyangwa bakora ibikorwa ya terrorisme mu gihugu
mu byokuri babiherewe umugisha na Kagame kubera ko inkingi ya Kagame ikomeye terrorisme mu Rwanda. Urakoze cyane Dr. Kambanda, ni ikibazo gikomereye abanyarwanda kandi kinumvikana. Abantu rero bagomba kumenya yuko amabi yose barimo gukorera abanyarwanda bitinde bitebuke bazayabazwa. Nagira ngo dusoze ikiganiro cyacu uyu munsi, ngushimire umwanya muduhaye, ariko nk'uko ubizi ntituye dusoza nakubajije nti ni uwe butumwa wasigira abateze amatwi ikiganiro, cyane cyane abantu batabona yuko ubutegetsi bwa kaga nabwo buri mu iherezo, kuko bitinde bitebuke ibyo bakora nabo bishobora kuzabagaruka. Professor Kambanda rero nahanyira ngo ngushimire dusoze, niba ari ubutumwa wasigira abateze amatwi kino kiganiro umwanya n'uyu. Engoma ya kaga erakabije, sinzi niba hari ubugizi bwa nabi muri icyo kinyejana, ahandi hari ubugizi bwa nabi nka ubugizi bwa nabi bwa Kagame. Ariko noneho abanyarwanda tugombye kumenya ko Kagame ashobora kuzagira amahirwe agafata indege ze akegendera akabasiga mu Rwanda, cyangwa akabigwamo nka Gaddafi. Ariko bose abanyarwanda bose bamukorera ntawo bazabigwamo, bagize amahirwe bakabigwamo byabari amahirwe, ariko bararisika ko nabo bazabibazwa ibyo bari gukora ari abandi. Ariko ku rundi ruhande, na mbere yuko babazwa n'abanyarwanda, barabizi ko bararisika ko Kagame yabakorera ibyo bari gukorera abandi ubugizi bwa nabi, kubera ko turabizi ko Kagame aragukoresha mu kugira nabi abandi, ariko nawe igihe iyo kigeze arakugirira nabi kwa kundi wagiraga yagukoreshaga kugira nabi abandi. Eske abanyarwanda turi abaswa ku buryo tudashobora gutekereza tukabona ko amaherezo nawe uri kugirira nabi abanyarwanda ejo bundi bazakugirira nabi? Kagame wa wundi uri gutuma cyangwa uri gukorera azakugirira nabi, cyangwa se ko tufite igitabo cyanditswe cy'amateka yacu bigaragaza ko nta ruhande na rumwe ufata ubutegetsi ngo rugamane rugumane igihe kirekire n'ubu rutoteza abandi baruvanaho nabo bakajya mu mashyamba bakajya mu nkambi gusutama bategereje impengeri bategereje ibigori? Obose ibi bintu bituma mushaka kujya nabi ngo kubera ko ufite akazu keza, ufite modoka nziza, ukabona ari byo bigombye gutuma ujya nabi abandi? Eske abantu bagiye bagira nabi abanyarwanda, bamwe bagiye bagira nabi abanyarwanda muzi uko byabarangiranye? Obose abantu abanyarwanda Kagame yamariye mu nkambi, yamariye mashamba yo muri Congo, bamwe nabo bari batunzwe no batunze no kubarusha aya mazu muvuga ngo niyo mukoresha ngo kubera ko muyafite mugombe kujya nabi abandi ngo kugira ngo ingoma yanyu irambe, bikumariye iki kuba mu nzu nziza sasa hivi ukazapfanye nk'ihene bakubaze kandi warabibonye mu Rwanda, cyangwa se ukazagwa mu nkambi cyangwa mu mashamba? Abanyarwanda kwa mateka yacu yanditswe neza mu gitabo, yanditswe neza ku buri muntu wese arayasoma, kuki dukomeza n'ubugizi bwa nabi kandi tuzi neza amaherezo y'ubu bugizi bwa nabi? Nisabira abanyarwanda tuyoboke values, tumenye ko iki kubabaza kinababaza abandi. Kuki ushaka kujya nabi abandi kandi wowe utifuza ko bakugirira nabi? Kwa kuba se igihugu cyakira twese, n'ubu ari igihugu kidatunze, ariko tukubaka system ishobora gutuma twese tubamo kandi tukanabona neza ko amaherezo tuzashingurwa, abazagira amahirwe gushingurwa, nta muntu uzashingurwa muri etage, tuzajya mu gitaka kari akantu gato yabagushiriramo ukagenda. Nibyo twebesha ngo turubaka, dore ko n'ubutaka bwamaze gushira mu Rwanda bwo kubaka mwimva. Nibyo twebesha sinze, kandi icyo ni ikibazo gikomeye cyane. By the way, bwana Sarge mwewe
abantu bari mu mashaka mugombye kwiga ikibazo cyo gushingura management ya marimbi awubukera urwanda kubaka biri ibintu bari kubaka byimva urwanda rwose ruzahinduka imva ubutaka bumaze gushira none uko nta nabwo ufite tuzagenda tutafite nabo badushingura ibyo byose twebesha ngo turakize ngo dufite amazu bigatuma tujya nabi abantu turebesha tuyoboke ubugizi bwane abantu bagire neza bagwe neza tubake igihugu gitufasha twese kubaho n'abana bacu bazasangira ibyo nibyo nisabira abanyarwanda kwirinda amaraso kwirinda guheza abandi ngo kubera ubwoko abandi ngo kubera aho bavuye ngo ni abarundi ngo ni abagande ngo ni abaki ibyo byose twekururamo amaherezo ninde ubihemberwa ninde ubikuramo inyungu urese sekibi ibyo nisabira abanyarwanda murakoze urakoze cyane Dr. Charles Kambanda ku bisobanuro byiza uduhaye muri kino kiganiro cyacu cy'uyu munsi nkaba ngushimiye rero nk'uko bimenyerewe hano kuri Radio Itahuka nkubwira nti mugire umugoroba mwiza ubwo nawe ubutaha mu zindi gahunda za Radio Itahuka murakoze bye bye urakoze cyane Professor Kambanda zimwe mu ngingo twabateguriye turareba no mu banyi n'amahanga bw'u Rwanda ndetse n'ubwo baturanye nk'uko mukomeje kubikurikira rero Leta y'u Rwanda ikomeje wa mugambi wo gusebya ibihugu by'abaturanyi nk'uko twabiganye mu kiganiro gishize ubushize twavugaga ku banyi n'amahanga hagati y'igihugu cy'u Rwanda n'u Burundi aho Minisitiri w'Intebe Alain Guillaume Bunyoni yavuze mu kiganiro n'abanyamakuru ati ntabwo tugomba kurya imintu tugomba guca ku ruhande tugomba kubwiza ukuri igihugu cy'u Rwanda gicumbikiye abakoze coup d'état bagahungira mu Rwanda twarabisobanuye birambuye rero mu kiganiro yigeze twageze ku wa gatanu tubabwira kuri iriya conference de presse ndetse n'amagambo yavuze ku gihugu cy'u Rwanda impamvu ari amagambo akomeye ndagira ngo rero turebe ku ruhande rwa Uganda uyu munsi murimo murabona mu kinyamakuru igihe ikinyamakuru cya leta bakomeje kwibasira igihugu cya Uganda aho bakomeje gusebanya bandika inkuru ku bayobozi b'igihugu cya Uganda iyi nkuru nifuje ko tuyiganiraho n'umuvugizi w'Abanyarwanda ni Dr. Cyril Mutabazi. Dr. Cyril Mutabazi nagira ngo mbasuhuze hari hashize n'iminsi twizera ko muri amahoro aho mu gihugu cya Afurika y'Epfo ikaze kuri Radio Itahuka. Murakoze Serge nanjye ndagusuhuje mboneho iyo n'umwanya wo gusuhuza abayoboke bihuriye Nyarwanda n'abandi bafatanyabikorwa turi kumwe mu rugamba rw'impinduka. Urakoze cyane Dr. Mutabazi ndagira ngo rero iyi nkuru irebana nyine n'imyitwarire y'ubuyobozi bw'u Rwanda ariko ku bihugu duturanye tuyihere mu gihugu cya Uganda izi nkuru zirimo kwandikwa zituku ubutegetsi bwa Uganda nkamwe mukurikirana ibya politiki regionale cyangwa mamureba imyitwarire y'u Rwanda izi nkuru murazibona mute ese bino birafasha mubanye n'amahanga ese birafasha mu iterambere ry'igihugu ese niyo strategy yo kurwana urugamba magingo ya iyi nyitwa leta y'u Rwanda yo gusebya abayobozi ba Uganda murayivuga iki biriya nta ahubwo nta kintu gishya kirimo kuko ni ibisanzwe niko leta yubona Perezida Kagame yitwaye kuva igihe kirekire kubirebana n'igihugu cya Uganda bizwi neza ko ari igihugu cyabakiriye Kagame ndavuga abatutsi b'impunzi bahunze muri za 1990 bakaza kwakirwa n'igihugu cya Uganda kikabaha uko uburyo bwo kubaho nyuma bakaza kujya babashyira mu mashuri mujya mwumva babivuga bakabari bavuga aho bigaga ba Kagame bakaza kujya mu gisirikare bakaza gufata imyanya yo hejuru ba General Major Fred Rwigema n'abandi ariko cyane cyane bakabafasha ntitubyibagirwe nabyo no gufata leta y'u Rwanda igihugu cy'u Rwanda cyariho muri mu gihe cya za 1990 kuko buri ikindi wenda tutajya tuvugaho nuko muri kiya gihe cy'intambara ya 1990 kugeza muri 1994 kuva mu ntambara ya 1990 kugeza muri 1994 ndetse na nyuma yaho Uganda yarabafashije ndavuga barwanaga muri rusange bari abatutsi baharanira gusubira mu gihugu na nyuma yuko bafata ubutegetsi Uganda yarakomeje
navugaga ko mu byerekanye na diplomasi Uganda niko kazi yabafashije kubashakira inkunga kandi n'ikindi n'irindi hame tumenyereye nuko burya wahitamo inshuti ariko ntabwo uhitamo umuturanyi biri abihugu byo mu karere wavuze ya Uganda bwa Burundi yaba Tanzania yaba Kongo biri andi bihugu duturanye tugomba kujyana umwana mwiza ariko siko bimeze ibinyamakuru uvuga byandika cyane cyane igihe kitwa Virunga Post kitwa Taarifa kitwa The New Times ibyo ni ibinyamakuru bizwi ko bikorera inzego ziperereza zo mu Rwanda abayobozi duhere kuri perezida kuko byose ni perezida ubikora cyangwa se wenda tuvuge ba ministre bashinzwe itangazamakuru bavuze bati nyamuneka abanyamakuru mufite uburenganzira bwo gutangaza amakuru mushaka ariko nanone gutangaza amakuru nkare yo kwibasira igihugu cy'abaturanyi abayobozi bacyo ntabwo ari byiza ibyo ntabwo babikora kandi nta nubwo twari twabona inyandiko bavuga bati no uburenganzira bw'ubunyamakuru tuba turimo gukora mbese ibyo bakora ni ibikorwa by'ubushotoranyi bya bindi byo kwikiriza intero umukuru w'igihugu yateye avuga ngo ntibakagiye muri Uganda kabare bavuga ati babagiye guhunahuna nta gitangaje rero buri akirimo nta gishya kirimo kuko perezida wa Uganda bagiye bamwibasira kenshi abantu bo hejuru bakafata abategetsi bamwe bakabibasira ahubwo bakajya no kwica abategetsi kurasa abantu ndumva hari imanza nyinshi cyane zirimo abayobozi ba Uganda bagiye bicwa n'inzego zo mu Rwanda bo bitwaje ngo abanyarwanda ngo iyo bagiye mu Uganda ngo barabafata ngo bakabica ngo bakabakorera ibikorwa by'icaruzo ariko ibintu bidafite aho bishingiye ntabwo twe twabona ikinyamakuru kimwe cya Uganda cyari cyandika kigira uwo kibasira mbese biriya ni ibintu bigoye ni ku Rwanda rwitwara muri kariya gace ikibazo umuntu yakubaza no kubaza ati biriya bizahagarara ryari bizahagarara gute Dr. Mutabazi nkuko bisobanuye iyo tuvuga ngo ni ku Rwanda rwitwara wenda arabakumva yuko ari inzira rwahisemo yo kwitwara gutya ariko iyo turebye amoko ya diplomasi cyangwa y'ububanyi n'amahanga ibi byo birenze ukwemera kuko ntabwo ari n'ibintu twavuga biri mu muco nyarwanda ntabwo ari ibintu bisaba ko twabikira mu muco ahubwo wanakwibaza muti ko tubona ko ibyo bakora atari byiza kubera iki bakomeza kubikora baratangiye babikora igihe gito bigenda bikura n'ubu ngubu noneho turavuga tuti ibintu birenze ukwemera twibaza tuti ni gute igihugu cy'u Rwanda cyama mu karere k'ibiyaga bigari cyitwara gutya gishotorana na buri gihugu gisebanya cyandagaza ibintu bibi byose byo bakora kuri icyo gihugu ukibaza ati amaherezo twebwe abanyarwanda tuzungukiramo iki cyangwa ingaruka tuzazirengera dute aha niho nabaza nti iyo ureba uko basebanya ukeka yuko biri muri deske y'ubanye n'amahanga ku buryo bakumva yuko ariyo nzira yo kugarura umubano mwiza hagati y'ibihugu bibiri hari ibibazo bibiri ngira ngo tubanze dushyire ku ruhande icyambere twe gukoresha ijambo rya diplomasi kuko siko diplomasi ikorwa diplomasi tuzi diplomasi twize diplomasi ikorwa ifite ubundi buryo ikorwamo kuko muri diplomasi igikuru ni inyungu igihugu kiba gifite igikuru ni ukubana neza igikuru ni ugukoresha amagambo atameze nkariya abayobozi bo mu gatsiko bari mu Rwanda bitwaza ikindi ngira ngo serije dutandukanye twe kwitiranya abanyarwanda bose twe kwitiranya igihugu cy'u Rwanda nkaho ari cyo byumvikanye gucyo kiba kirimo gushotorana n'igihugu cya Uganda ahubwo tuvuge tuti agatsiko k'abategetsi bariho mu Rwanda bakuruwe na Perezida Kagame n'inzego ze ziperereza ndetse wena n'abantu bamwe namwe amazina abazwi nk'ubu navuze ikinyamakuru cyitwa The New Times tujya tubona inyandiko zandikwa n'uwitwa Robert Rudatsimburwa twagiye tubona inyandiko nyinshi zandikwa na ministre wungirije
wibazo bya Afrika y'Iburasirazuba Professor Nshuti Manase twagiye tuzibona twabonye inyandiko zanditswe n'uburi ambasaderi w'u Rwanda mu Burundi Nduhungirehe hari abandi benshi wavuga bagenda bandika bene izo nyandiko zo gushotorana mbese abantu wabarira ku mitwe ntoki utageranya n'igihugu cyose ariko rero none ibyo byerekana iki nuko abo bayobozi abo bategetsi bari muri leta iyo byakozwe rero koko byitirwa igihugu cyose ariko abatwumva yaba ari abagande bavuga ikinyarwanda cyangwa abandi banyarwanda bagomba gutandukanya imyitwarire yabe nabo bategetsi bahagashize n'abanyarwanda kuko biriya bikorwa siwo umuco w'abanyarwanda siwo umuco wo muri kariya karere abinda cyangwa mbisobanure byumvikane neza cyane cyane ku bagande bumva ikinyarwanda urakoze gusobanura muri ubwo buryo ariko ubwo tuganira nyine nk'abanyarwanda nubwo atari abaturage b'abanyarwanda bikora ariko byitirirwa abanyarwanda kuko ningaruka iyo zije ntabwo zigera kuri abo baba babikoze zijya kuri abaturage b'abanyarwanda banzurebe nawe ibikorwa biba hagati y'umupaka uko abanyarwanda bagarurwa bavanwa muri Uganda bagera mu Rwanda bikitwa yuko ngo bahoterwaga muri Uganda ingaruka zishobora kuba ku ruhande rumwe zikaba zagera kuri uwo muturage w'umunyarwanda wenda bamwibeshyeho bite nuko mu bintu nk'ibi ngibi ni ukwigengesera kuko hari igihe n'abantu bashobora kwibeshya ariko nge nemera ko inzego za Uganda zikora iperereza nk'uko zibivuga ziti kandi iyo twabonye ko hari uwo twibeshyeho turamurekura cyangwa tugashaka izindi nzira tuzatuma twihanganisha yuko wenda habaye ikosa no kwibeshya ariko urumva ingaruka ziba zabaye twakumira ingaruka dute dufite imyitwarire nk'iyi ngiyi kuko ahangange ndabibonaho nk'aho ari ukomeza guprovoka kugira ngo umwe ukomeze kuba mubi niba nta myitwarire yagombye kugaragara ko itandukanye no kubitwara magingo ye wenda ikindi nakongera gusobanura nuko mu gihugu cya Uganda hari abanyarwanda benshi hari abanyarwanda benshi kandi batuyeyo babayo mu mahoro yewe hari n'abanyarwanda baba mu Rwanda bajya mu Bugande mu buryo busanzwe benshi bariho tugiye mu mazina twayabona abagarurwa rero bakavuga ngo bakorerwaga ibikorwa by'icwa rubozo ngo bambuwe ibyabo tujye tureba iyo myitwarire n'intasi z'u Rwanda icyo nicyo cyaha bagiye babarega kandi ntabwo bigeze bagihakana iyo ufashe umuntu nka René Rutagungira n'umugabo numva bizwi byavuzwe kenshi ndetse n'abandi abo nabagiye bafatirwa mu byaha bakabihanirwa ahubwo bagombye no gushimira leta Uganda kuko igeraho ikavuga itaba abantu reka tubihurire tubareke basubire iwabo ahubwo reka tunabajyane tubageze ku mupaka ntabwo twayatwumva umunyarwanda uwo ari we wese basubije mu Rwanda mu isanduka yindi bashyira amabapfu ariko se ni abagande bangahe bamaze kurasirwa mu Rwanda bamaze kurasirwa ku butaka bw'u Rwanda ni kangahe tuzi inzego z'umutekano zo mu Rwanda igisirikare n'igipolisi zambutse umupaka zikarasa abagande kuko ibyo byo batabivuga iyo bavuga ngo abanyarwanda bagiyeyo baribasirwa byumvikane neza ko rero abanyarwanda bari mu Bugande nta kibazo bafite abafatwa n'inzego za Uganda z'umutekano zibifitiye ubushobozi igihugu cyose kiba gifite inshingano yo gucunga umutekano w'abantu n'ibyabo ku butaka bwacyo ibyo rero babikoze ntabwo bagomba kubisaba imbabazi cyangwa ngo banze basabe uburenganzira u Rwanda ngo tugeze gukena gutya abafatwa rero tugiye tureba buri muntu uko yagiye afatwa ibyo yaregwaga ntawe leta Uganda yigeze irenganya ntabwo leta Uganda izwiho nk'igihugu kibangamira uburenganzira bw'abantu none Dr. Mutabazi ku rundi ruhande izi nyandiko mbona ngenzi zifata nk'aho ari nka suicide irimo gukorwa n'abanyarwanda cyangwa ibikorwa byo kwiyahura cyangwa bivuga biti nimudushotore nimudukore mu jisho nimudukubita urushyi hari uburyo bwinshi inyandiko nk'izi zifatwa mu rwego rwa provocation
ariko wenda bikaba ku rundi ruhande bavuga bati reka tugende buhoro aha ho ntacyo utekereza Dr. Mutabazi ndongera nsubire mu nte ibikorwa byose twe kubyitirira abanyarwanda cyangwa ngo tube twabyumva muri ubwo buryo tuvuge ko ari ibintu bikorwa biba byapanzwe n'agatsiko kari mu butegetsi mu Rwanda naho Uganda birya ni ibintu menyereye Uganda burya n'abantu b'imfura bamenyereye abantu babashoturanye nk'abariya ni nka wa mwana ugenda wiyenza ahantu hose abantu bageraho bakavuga ati niko yabaye ni wa wundi ntacyo azahinduka mbese ni ikibazo cy'igihe biriya bizahagarara ari uko kare agatsiko kavuyeho kakava mu nzira kagaha amahoro abanyarwanda kakareka no gushoturana mu karere natangiye mbivugane twavugaga ejo bundi kuri ministre w'intebe w'u Burundi Alain Guillaume Bunyoni mu kiganiro n'itangazamakuru agaragaza amabi y'abarundi bahungiye mu Rwanda bacumbikiwe n'u Rwanda avuga ati bakiriwe nk'abami kandi bari mu Rwanda ibikorwa byabo turabikurikira ati twasabye u Rwanda ko bashyira mu bikorwa ibyo twabasabye byo kudusubiza abo bagenzi nabi ko ntago babikoze ati tugomba kubwira u Rwanda tutajunditse amazi mu kanwa cyangwa tutari indimi iriya myitwarire y'u Rwanda yo kuvuga yuko wenda ababahungiyeho ntacyo bakora kugira ngo babasubize igihugu kibashatse ariko u Rwanda rwo rukaba rwumva ko rwanya mu bindi bihugu gusaba y'abantu bahungiyeyo icyo cyo mu gitekerezo cy'iki Dr. Mutabazi urabona nka wa mwana bavuga bigize baje uvuna umweha akongezwa undi kare agatsiko kayobora igihugu cy'u Rwanda kaba kumva ibyo perezida yatekereje bigomba gukorwa ari ibikorerwa abanyarwanda ari ibikorerwa abaturanyi cyangwa na hanze ya Afrika kuko dufite ingero nyinshi zabe n'iriya myitwarire mu bihugu bimwe na bimwe byo mu Burayi muri za Australia ndumva na za Amerika na za Canada baragiye babigerageza aho rero nk'uko nabisobanuye ku kibazo wambajije mbere ni ikibazo cy'igihe ikihutirwa nuko kare agatsiko kavaho kakava mu nzira umunsi kavuye mu nzira isaha izakurikiraho amahoro ituze imibanire myiza ibyo bizahita bikurikiraho ariko kakiriho kagenda gahindagura uburyo bwo kwiyenza bwo kugira nabi bakitwara mbese nk'abana babaje bakumva ko bagomba gukora icyo bashatse aho bashakiye hose mbese kubona amagambo yo kuba umuntu yabisobanura sergent byoroshye ariko abanyarwanda batwumva n'abandi bavuga ikinyarwanda iyo umuntu avuze ati umwana uvuze umuhora umuhe hakongezwa undi ngo kuko agatsiko kayobora kiriya gihugu cy'u Rwanda kitwara iyo myitwarire ni nayo twibaza impamvu ikomeza kugaragara muri ubu buryo ubu tuganira inzego z'umutekano nka polisi ikomeje kugenda isinyana amasezerano n'ibihugu bitandukanye cyane cyane muri komunote ya Sadeke aba tukibaza tutari ko se ibyo bihugu byo ntago bireba iyo myitwarire yabo bantu mu gatsiko ubu tuganira hari abayobozi b'ingabo za Tanzania bari mu Rwanda nahoze nsoma bavuga bati icyo umuyobozi w'ingabo za Tanzania aje gukora mu Rwanda ni kuri invitation nyine kuko n'u Rwanda ubushize Kazura yari ariyo ubwo nawe nyine yaje gusura u Rwanda no kugira ngo bakomeze barebe uko bateza imbere umubano w'ibisirikare bibiri ariko mu rwego rw'umutekano nacyo kibazo tuba tukibaza nyine impamvu tubona agatsiko wa mugani nk'uko bavuze ati dukoresheje ijambo ry'agatsiko byakumvikana neza kuruta gutandukanya abanyarwanda bose karimo karagenda kigaragaza mu bihugu bitandukanye ubona yuko ngo karimo kubaka inzego cyangwa gashimangira umubano wako n'ibihugu bitandukanye cyane cyane muri komunote za Sadeke ibyo byo murimo murabibona abantu bo muri komunote za Sadeke baba batekereza iki cyane cyane nko mu binyamakuru handikwa iki abo muganira baba bavuga iki kuri imyitwarire ibigenda yigaragaza urazi serije reka ntangize wenda wa mugani cyangwa nivugo ya kinyarwanda bavuga ngo uko inguge igenda yurira igiti niko igenda yerekana ubwambure bwayo biriya rero hari igihe bumva yuko wenda ari bwo buryo bwiza cyangwa bushya
bwo kubona abo bashaka abo bita abanzi b'igihugu aribo banyarwanda aribo batwebwe aribo wowe Serge n'abandi banyarwanda wenda baharanira impindura amatwara ariko ndajya nkubwire sinabwo bwa mbere bibaye Perezida Kagame ajya mu butegetsi yabanje kujya akorana n'abazungu ndavuga abazungu bari mu mareta bakomeye ku nzego z'abaperezida cyangwa se izindi nzego zikomeye ziperereza ngo muri Pentagone ngo muri za nzego ziperereza zo mu Bwongereza cyangwa muri za Israheli n'ahandi n'ahandi zira nzego nyinshi zigisha n'ibintu by'ubugizi bwabi bivuye ibyo birangiye ajya mu bacuruzi abantu bose bazwi abakina amafilime abafite amafaranga aba bageraho ibyo birangiye aza mu ba mu gice cy'Afrika ivuga igifaransa kuko yari yagiye ajyaza Gabo agitwara mubonye atwaye umwami wa Maroko mu modoka turamubona muri za Benez henshi ntaho atari yagera ubu rero ikigezweho na Afrika y'Amajyepfo wavuze umukuru w'ingabo wa Tanzania wagiyeyo kubona umuntu ajya gusura igihugu kubera ko nabo babasuye General Kazura na inspector wa polisi munyuza bari muri Tanzania mu kwezi kwa gatanu uyu mwaka ubwo ntazi nabirashira bamaze icyumweru mu mwaka w'2015 basinyanye amasezerano na Zambia ngo guhana abanyabyaha mbaze abanyabyaha bazava muri Zambia bajya mu Rwanda ne munyuze yari mu mwaka ushize mu gihe abandi bari bafungiranye kubera na virus munyuze yari ariyo nyuma batumiye abo abapolisi bakuru bo muri Malawi inspector wa polisi Kalinja sinyala amasezerano agenda avuga ngo ubutwererane ngo mu byo kurwanya ibyaha ngo byambukanye imipaka bikorwa kuri zente ngo iterabwoba mu kwezi gushize byo byarakarusha uko twabonye umukuru w'ingabo wa Angola yatumiwe ya mu Rwanda nibo batumira yatumiwe twabonye ministre w'ingabo wa Zimbabwe yatumiwe byinshi cyane wo muri Lesotho mukuru wa polisi wo muri Lesotho ari mu Rwanda ariko ikigamijwe niki ikigamijwe ruvango reka tujyana amasezerano n'ibi bihugu maze rero tujye twitwaza tubabwire tuti kanaka mutazo ni mu Afrika y'epfo yavuze ibi ni mu mubona mu mufatire mu munyuhereze ariko bakibagirwa ko biriya bihugu ibi bihugu byinshi iyo ntambwe byarabiyirenze ibi bihugu ni ibihugu bimaze gutera intambwe cyane muri demokarasi mu minsi ishize twabonye uburyo muri Zambia batoye perezida mushya kandi perezida wari ucyuye igihe akemera ko yatsinzwe akamubwira ati rwose nkwifurije amahirwe ejo yararahiye yatangiye imirimo ni ukuvuga ngo ibyo bihugu byateye intambwe ikataje mu rwego rwa demokarasi wende cy'u Rwanda rwaba ndavuga ka gatsiko rwaba rukibeshyaho nuko rwegera bamwe mu bategetsi bashobora kuba bifite ibibazo by'ubukene kuba wahaminikanaka umuyobozi w'iperereza kana kuko amuha amafaranga akayafata ibyo byo birakorwa ariko umuntu nanone ufite amaso ubwenge ushobora kureba yavuga tese koko iyi mikorere igamije iki ese amasezerano basinya ibindi bihugu byo bikora iki mbere hose kuki bataze nka biriye aho rero nkavuga nti nta gitangaje kirimo nta nubwo bitandukanye ni uko uburyo bitwaraga mbere ahubwo icyo birerekana ko bafite n'ipfunwe ry'uko amafaranga menshi uburyo bwose bajyaga babona muri biya bihugu by'i Burayi bwarahagaze birazwi ko bwagaze ubu barimo gushakishiriza hino
ariko bagamije ngo gutekesha abanyarwanda ikibazo rero wenda ngira ngo wenda bakuririza kumba nuko tutazaceceka nuko ibihugu ari ibihugu byakataje mu ntambwe ya demokarasi bitavuga ko byagezeho ku gipimo gishimije ariko ibyo bibwiraga wenda bishoboka bizashoboka ibihugu byinshi tuzi bagiye basubyagira icyo bitanga ikindi nanone wenda nakubwira wenda nabo bagomba kumva nuko uko ukuntu bagenda bigaragaza uyu mwego babishyiramo barya babikorana kuba imiryango bari ndavuga u Rwanda noneho rurimo iyo mu karere nka East Africa Community itagikora kuba badashobora kuvugana n'abo begeranye nk'Abarundi n'Abagande ibyo ngibyo byerekana mu buryo budasubirwaho ko nta n'undi wese bashobora kumvikana ntabwo uzaza ngo kwaka kumvikanye n'umurundi muvuguru w'imirimo umwe mukumvikana kwa kumvikanye n'umugande aho warerewe abagufashe kugira ngo ugere mu buyobozi rwose ni umutungo w'igihugu batagaguza na amafaranga y'urwo ariko rero nanone harimo icyo kintu cy'uko barimo kugenda berekana ubwambure bwabo ibi rero bigiro bitangaza mu bibarira iminsi gusa urakoze se urakoze cyane Dr. Selim Tabaz Afrika y'amajyepfo nyine muri iyi minsi barayijagajaga bagaragaza nyine ko barimo kubaka imbaraga mu bijyanye n'umutekano nibyo tubona bivugwa ibi byaba bihuriye hehe n'ikibazo cy'impunzi z'abanyarwanda ziri muri Afrika y'amajyepfo cyane muri SADC iyo tuvuga yuko zugarijwe mu bihuza mute nibi tubona bavuga ngo bubaka imbaraga biciye mu nzego z'umutekano erega uribuka ngira muri ukwezi mu gushyingo mu 2019 General Kabari ibyo bintu yabibwiye abacika cumu babatutsa riherenya ahantu ariko ntihabuze uwavuyemo arabisohora ndetse na nyuma yaho Perezida Kagame n'abari kumwe n'abasirikare bakuru yavuze ngo nta umwigisha uburyo bwo kurwana ngo n'umwanzi we ndumva na General Mubarak umukuru ngira w'ingabo nawe yaravuze ati ntabwo tuzarwana hano tuzarwanira ahandi cyo gihe yavuga ko bazajya barwana muri Congo bazajya bafata Rwanda yabakajyayo ibyo ubwabyo ni ibikorwa bidashimishije hari igihe babivuga bazi ko biherereye ariko nyine biramenyekana nibyo rero barimo gukora bazi ko baje kujya batoragura umunyarwanda uwo ari wese bitwaje ayo masezerano ahangaha muri iki gihugu dutuyemo cya Afrika y'Epfo higeze kubaho igihe apartheid yajyaga ijyana abantu n'ibihugu bimwe byo mu mere nka za Swaziland kitwa Swaziland za Malawi kugira ngo babahe abarwanashyaka cyangwa abandi bantu baharaniraga impinduka muri Afrika y'Epfo bahungiye muri ibyo bihugu hari ababibemeraga hari n'ababihakaniraga apartheid yashyizemo imbaraga nyinshi cyane muri aka gace ariko ntibyayibujije gutsindwa kuko icyo yakoraga icyo gihe nta mpamvu cyari gifite abari barayihuze kandi baharaniraga kugaruka mu gihugu bagahindura imitegekere ahubwo nibo batsinze ndavuga African National Congress n'abandi bafatanyaga nabo ariko se ayo masezerano akemura ikibazo gihari abanyarwanda bavuga ati turashaka uburenganzira wasinya amasezerano utayasinya ntabwo abanyarwanda kubivuga batangiye mu Rwanda nyirizina ubwa bavuga bati uvuze bakica bagafunga nibyo bigezweho abeshyera abasazi ariko se ibyo byatumye abanyarwanda bacecika igihe rero batumva ko bagomba gutanga uburenganzira ndavuga hagatsiko ngo babuha abanyarwanda kwirirwa babuyera ibyo bita kuvuga ngo umuntu arabuyera nka roho mbi sintukanye kwirwa babuyera bapfusha amafaranga ubusa bakagombye gushyira mu bikorwa byo kugira ngo abanyarwanda bicare hamwe baganire bahe icyerekezo ahazaza h'igihugu cyabo ntabwo bikemura ikibazo
gukemura ikibazo nuko wakwicana n'abanyarwanda baharanira impinduka ibyo bikarangira naho abangaba bo igihe cyabo kirimo kurangira buriya mbona na perezida uzarebe nabi igihe cyararangiye ntabwo akirwa agenda nkuko yagendaga mbere aho yagombaga kugera hose yarahageze ibyo yagombaga kubona byose yarabibuye naba rero yirwa atuma bakuru b'ingabo abo bakuru b'abapolisi reka nabo wenda bajye bifatira no mafaranga ya misiyo ariko ni iminsi n'amezi ntabwo bizafata imyaka murakoze Serge urakoze cyane Dr. Serge Mutabazi kuri uyu mwanya muduhaye mudufasha kumva neza imyitwarire yawo mu gatsiko ku byo twise ubanye n'amahanga mu karere bitewe n'uko izi nyandiko tubona ziba zitukana zisesereza zandagaza mugize neza kudufasha kugira ngo tubyumve mu rwego rwaguye ariko bizasaba yuko dukomeza kubisobanura kugira ngo abanyarwanda babone amabi y'agatsiko babone amabi y'aba bantu barimo gukora bateza abanyarwanda ikibazo mu karere k'ibiyaga bigari mwakoze cyane rero Dr. Mutabazi niba ari ubutumwa musorezaho cyangwa icyo mwashimangira umwanya n'uyu nguyu nk'abashimira umwanya muduhaye ya mukurangiza na saba impunzi z'abanyarwanda cyangwa se n'abatakiri impunzi abanyarwanda bose bari muri aka gace ko bagomba gukomeza guharanira uburenganzira bwabo cyane ko abari abanyarwanda bari mu Rwanda nabo barabyo iyo umuntu ari ahanganye n'abantu b'abanyarugomo akatabirora ibitambo bibamo ariko nicyo kiguzi cyo kugira ngo abantu bibuhure abanyarwanda rero batuye muri iki gice cy'amajyepfo ya Afrika ntibahungabane na gato ahubwo n'uwari wihishe ave mu bwihisho ajye kumugaragaro ahangane n'aba ngaba dore uyu muntu mwakiriye ni umuntu buriyuje dore ibyo yakoze muri Congo dore akiri no muntu akinarwana akiri dore ibyo yakoze abantu tubavuge tuberekane ndumva ahubwo mu rugaruzo barimo kutworohereza kuko ni ba bandi bavuga ngo ntibarara kabiri ntibihishira ntabwo bazahindura imikorere bahindura nikuriya muri Mozambique Serge nahoze nsoma inyandiko ko ubu basigaye birwa birata ku baturage bo muri Mozambique ngo ntabwo bafite itumanaho rigezweho niba ari umuntu ageze ahantu akaba ataramarayo n'ameza ngaye ugata kwishongora ku banyagihugu hari ubwo uzahaba igihe kingana gute muri Central Africa barandika ngo baduhaye ngo ibye hegitene itari zo guhingamo urimo kwishongora ku baturage b'abanyagihugu ndagira ngo rero mbwire abanyarwanda nti muhaguruke abantu duhangane nabo ibitambo byo bizabaho kuko bariya n'abanyarugomo ariko amahoro ituze n'umutekano bizaza kandi ntabwo bizatinda murakoze Serge urakoze cyane Dr. Mutabazi mugire umugoroba mwiza mwakoze cyane naho ubutaha turabashimiye namwe shuti mwari muteze amatwi radio itahuka kuri uyu mugoroba reka tubashimire dushimire ku by'umwihariko Professor Charles Kambanda twatangiranye dushimire Dr. Serge Mutabazi nawe twari turi kumwe dushimire mwese mwadukurikiye tubasaba kuduha ibitekerezo byanyu ibyifuzo kuri kino kiganiro ufite igitekerezo cyangwa icyifuzo wandikira raditahuka @gmail.com cyangwa ubutumwa bugufi kuri WhatsApp ni 202 509 6774 mwakoze cyane mwese mwadukurikiye mwabanye natwe kuri mugoroba nababwira ni ijoro ryiza ku bagiye kuryama umunsi mwiza kurimo kubyuka ibiganiro bya raditahuka bizakomeza ejo ku wa kane isaa 9:30 ku masaha ya Washington DC turabakunda Serge ndayizeye na ubutaha ndivugezwa n'ingabo kwa ngango kongera kuhaganirira ati ibiganiro nanjye musubiza ko ntaganira n'ingari naho ye Nibiriye
kugusanga ariko buzatuzanira amahoro ahora Rwanda nyani zawe inyama mari hose iraganje intwaro yacu ni demokrasi igahe bitaronda bangura ni mucho twibobo turikera kuba biduke igihugu no kwitanyiza